abakinyi ya management noneho kugira ngo abane n'abakinyi ubatse ikipe nibyo turabigushimiye ariko noneho uburyo yubatsemo yubatsemo gute nizo ngaruka dufite none uyu munsi amasezerano yabahaye niwe muyobozi niwe wakoraga contract nge ndabizi neza niwe wakoraga contract ariko izo contract zose yakoze uyu munsi abakinyi bari kutugenda twaguza abakinyi nta rugo badukinye n'umwaka bose barashize baragiye abakinyi beza yabuzongera kubona umuzamu nka Kimenyi wagiye bizatubura cyane bayoboye rero mwabonye aho bigeze byageze no mu zindi nzego biriya byo ntago byadushimishije uko ibibazo byacu tugomba kubikemura mu buryo bwacu muri Rayon Sport yacu mu muryango ahubwo byananirana mu muntu tunaniye ubwo tukamenya ngo umuryango robote kana karatunaniye Mike aratunaniye igisigaye noneho reka tubishyize mu noneho mu buryo bw'amategeko nimba ndi umunyamakosa koko kandi bikagenda mu buryo ki buri discipline ntabwo agomba kujya twodavuga ngo ngiye hano harimo ibintu nabonye twandikiye umuyobozi w'igihugu nanjye numva binteye ubwoba ntari nazi ariko iyo ni inshiri personal ntabwo igomba go affecting institution yose ntabwo nimba njye nshaka gukorega amakosa nkariya akomeye mwabonye dufate mu rugero muvuga ngo umuntu yenda ngo ari kwangisha ubuyobozi n'urugero ntabwo Mike akwiye kubimenyera kuko ahubwo nkwiye kubishyikiriza ababishinzwe kandi bashinzwe ibyo bintu barahari mu nzego z'umutekano ubu bwanjye biri kuntera isoni kujya kuganiriza abantu kuri fan base kubera attention bariho ndi kuvuga ati wowe kwanza niwe kwanza uri igihe cyose wahereye utatubwira ibibazo ariko impamvu ibibazo bitabaye ngo bivugwe ni cya kibazo nakubwiraga cya wa muntu kandi twaraganiraga kugira ngo babyumve nize gutumiza inama kibi kibazo ibiganiro ubundi bitwara iki undi umuntu ageze ahantu yanga ibiganiro haba harimo kandi kabazo rero utubazo twose rero nitwo tutugejeje ahangaha kandi wari uhedinze n'indi niwe hari ukuntu yenda kuri Rayon Sport dora dukomanya amahembe nibyo bibaho kenshi ariko noneho wowe azari direct ati rwose muveho actually ari ukuntu nyine atwara ibintu mu buryo nimba nabita buri tafu sinzi ko nabivuga n'uburyo bugoranye kandi usa nkaho bugira ingaruka so yujura umuyobozi mushyashya ugomba kwanza nahuje kwanza uje ahantu ugomba kuhamenya ikindi biriya byo kuvuga ngo wenda bano ntana bana na karubanda ni nkuko nahagarara ku muhanda hatuka umuntu cyangwa se nkamwubaho ibya federation bigomba kuba bibumba mu nama ntago ngiye Mike nkwiye kubimenya kwanza harimo no kugaragaza kweguza Sadate murabona Sadate kugeza ubu ngubu president wari actuel kamivuga gutyo wari president wa Rayon Sport FC yaba ariwe kibazo ntago twavuga ko Sadate ariwe kibazo cyangwa kuko na mbere yose taraza Rayon Sport afite ibyo bibazo ntago navuga ko ariwe kibazo Rayon Sport ifite Rayon Sport ifite ibibazo byinshi ahubwo uyu munsi turi none uyu munsi harimo ibibazo byinshi nawe yagize mu ruhare byatugejeje hano no kuvuga ngo nkuko twabigaragaje mu myanzuro y'inama cyangwa twagaragaje ikibazo gihari bisa nkaho management isa nkaho ibyamubanye byinshi hari ibyo twagiye tubona bisa nkaho uyu munsi bitugereje naha ibyo twagiye tugaragarizwa harimo management hagati n'abo bakorana byagiye bigorana mu by'ukuri ntago nakubwira ngo akenshi twagiye tuganira kubera iki bigenda bitya cika ryose yahoraga agaragaza ko ahubwo ari we unanizwa ariko harimo bamwe avuga bikaba atari byo maybe yenda bamwe baramunanije yenda twabonye yenda abo abari gukora bya basket ariko nanone umuntu uri muri basket sinzi ko yananiza umuntu uri muri football muraho mumeze neza bashuti ndetse banwanyi bacu ba Real Talk ndabashimiye cyane birumvikana nongeye kuba ikaze uyu munsi muri kino kiganiro tugiye kugirana n'uyu muyobozi mukanya ngiye kwakira mu buryo burambuye ari buze kuza kugenda tuganiza by'cyane bigiye bitandukanye nizere ko namwe mugenda mutanga ibitekerezo byanyu bitandukanye comments ariko kandi munagaruka muna subscribing kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi kugira ngo turusheho kugenda tubona byinshi bitandukanye yaba makuru ari social asanzwe social
news yaba siporo entertainment muziki n'ibindi byose bigiye bitandukanye aho ni kuri Rio Talk channel aho wandika Rio Talk channel kongera Rwanda uretse tubona kuri YouTube tubahaye ikaze kandi turabashimira cyane uruhare rwanyu ninge Fatiri Kwizera ngiye kuganiriza Runigababisha Martin muzi ku izina rya Mike akaba ariyo muyobozi wa fanbase ya Rayon Sport mu rwego rw'igihugu bwana Mike turakwakiriye cyane. Murakoze cyane Fati. Muraho neza. Amakuru imyaka myinshi cyane abona ko ari intera turi muri lockdown. Nibyo kandi turashima Imana ko tumeze neza turacyubahiriza amabwiriza duhabwa n'inzego zifite ububasha z'ubuzima tumeze neza nta kintu kiratugeraho kandi mbona hari icyo bigenda bitanga mbona hari ukuntu abantu none ubuzima bwatangiye kugaruka ni byiza cyane birashimishije. Mike iki gihe ntabwo byoroshye ndavuga wenda ku musportif kuba ari mu rugo by'umwihariko namwe muri mu rugo cyangwa mufite izindi nshingano murakora wenda mu buzima busanzwe. No turi mu rugo kuko tuba muri domaine ya siporo kandi domaine yacu ntabwo iratangira gukora activities zayo turi mu rugo kandi nkuko mubibona turi mu rugo n'ubundi musanze mu rugo numva nyine ndatategereje nk'abandi bose turacyakumbuye siporo turacyakumbuye kujya muri stade turacyakumbuye byinshi byo bitandukanye. So Mike ni mwebwe mushumbye cyangwa ni mwe muyoboye birumvikana fan club za Rayon Sport hirya no hino mu gihugu ndetse n'abanyarwanda bimarika abakunzi ba Rayon Sport baragukurikiranya hano kuri Rio Talk fans club zose zihagaze gute bimarika za Rayon Sport ese ubundi mumaze kugera zingana iki umubare wazo mu rwego rw'igihugu? Murakoze fan clubs dufite umunsi zimaze kuba 40 hafi ngira ngo uturere twose tw'igihugu turazifite ariko haracyarimo turere natwo tutari twazigira ariko ubu ngubu zirahari 40 nuko nayibabwiye harimo ebyiri zo hanze hari yitwa Rurembo Diaspora harimo n'indi yitwa Dina izo nizo ebyiri ariko izindi 38 ziri mu Rwanda umunsi niyo zigeze twaba tugeze ku musanzu wa buri kwezi wa miliyoni 5 zirengaho amafaranga makeya ariko tuba tumva dufite target ko dushobora kuzagera nibura twakuba 2 cyangwa 3 cyangwa se tukazanagera no kuba twakavaringa ibyo ubushobozi bw'ikipe nibura ku kwezi turabishoboye turacyacyubaka ariko kubera ubushobozi bw'abafana bacu kubangana ubwinshi bwacu hari nayo mpano Imana ngira ngo yahaye Rayon Sport twizera neza ko twese dufatanyije byose tuzabigeraho. Nizihe ntara uvuze zidafite fan club ya Rayon Sport? Kugeza uyu munsi ngira ngo ni ya Nyaruguru ariko ngira ngo nabo babirimo ngira ngo mu gihe gito kiri imbere twayashyize Nyaruguru ni akarere ko mu ntara y'Amajyepfo. Yego ni mu Majyepfo hanyuma hakabaho n'akarere ka Gisagara harimo akarere ka Nyabihu ngira ngo tundi turere ntabwo nibuka neza ariko Burengerazuba zirahari ebyiri Kinyaga ndetse na Bugarama mu Burengerazuba irahari ebyiri naho Rubavu ngira ngo naho hari izindi ebyiri yitwa Buhuru ndetse n'itwa Rubavu n'ubundi ahubwo ngira ngo mu Majyaruguru naho zirahari Gicumbi Musanze ngira ngo ahandi Iburengerazuba ahandi ngira ngo harasigaye ni Karongi ariko naho mu gihe cyabo cyane naho tugiye guhashiraho nanone fan club ahandi ngira ngo nago nakwibuka neza uturere twose ariko niyo Nyabihu izo nibuka akaba Nyaruguru Gisagara noneho ngo nizo nibuka neza na Burera ngira ngo Burera na akarere akarere urumva na Burera nayo ntayo ibyo nibyo ndishwa uko Iburasirazuba ngira ngo hose zirahari. Ubona se utwo turere tudafite izo fan club za Rayon Sport biterwa n'iki nuko wenda nta bareyo bariyo cyangwa wenda se batinze mu myumvire bimeze bite? Nabivuga mu buryo bubiri hariyo abareyo bari mu gihugu no hanze ariko icyo mvuga gishobora kuba maybe cyarabiteye enda ni uburyo bwa mobilisation enda itari yagera ahandi nyine kuko muri ibyo bice ntabwo turahagera ari igihe kandi nabwo biterwa n'impamvu nyinshi harimo zo kugira ngo umuntu agere kuri site arebe uko bimeze cyangwa kore haba byinshi biba bikenewe bitari twabona ariko biba bisaba gukora mobilisation
ibindi ntekereza impamvu naho nabo ubwabo nabo ngira ngo kuko n'ubundi gushinga fan club biva ku mureyo biva kwishyira hamwe biva ku mwanzuro w'umuntu ntabwo ari ibintu duhatira umuntu urumva ko hari igihe nabo ku ruhande rundi nabo bibasaba kugira ubwo bushake ntekereza ko nabo wenda ubushake butari bwaba bwinshi ariko numva ko nabamara impungenge nabo nabaha cyangwa se nababwira ko bishoboka kandi Rayon Sport abakeneye imbaraga zabo ikeneye ibitekerezo byabo ngira ngo nabo bakwiye kuba bakubutira kugira ibyo bitekerezo hanyuma noneho natwe tukabasanga tukabagira inama tugafatanya kubaka ikipe yacu. Mike umuntu abyumvishije birumvikana ko kuba Rayon Sport ifite fan club ari ibintu by'umumaro cyane kuko kuvuga ngo haraboneka contribution ya miliyoni 5 buri kwezi bivuga ko mu mwaka muba mufite miliyoni 60 z'abafana z'amafaranga birumvikana urumva nk'ababyumva neza n'amafaranga menshi miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda kandi ngira ngo nta nubwo ari ibyo byonyine dukora nka fan clubs kuko harimo n'indi gahunda yitwa ubururu bwacu agaciro kacu yo kubaka ikipe mu bijyanye na recruitment donc dushobora kuba twakwigurira umukinnyi umwaka ushize ngira ngo twaguze witwa Kiza Hussein rero ubu navuga ko harimo n'izindi gahunda harimo gahunda zitari zo gutanga umusanzu gusa mu buri kwezi harimo gufatanya kubaka ikipe harimo gufana bajya batubona kuri stade igice cya za fan club byo dukora abavuza ingoma amashyi byinshi cyane bitandukanye harimo ibindi dukora mu buryo buri social kubaka igihugu gukora imiganda gufasha abantu kuremera batishoboye ndetse harimo no gusabana abantu bagasabana buri n'icyo cyiza cyane kwa benshi ari abajene nubwo harimo n'abandi bakuze ikindi harimo no kungurana ibitekerezo cyangwa se mu buryo bwo gufashanya hagati yacu kuko rimwe na rimwe dukora imyiherero ituma ngiye nshobora kugira icyo nungura mugenzi wanjye bijyanye n'ubumenyi bijyanye n'imiyoborere kuko tuba turi mu byo kuyobora bagenzi bacu nakwita abafana biba bisaba rero ko abantu babihuza bakaganira ubwo bumenyi mbufite nka gusangiza mugenzi wanjye nibyo byose rero ni byinshi dukomeje kuba twakora nka fan base nka fan clubs zacu kugira ngo dufashe Rayon Sport ngira ngo ikintu kijya kigorana no mu Rwanda no kumenya umubare nakubuka rimwe na rimwe wo gushyigikira ikipe kuvuga ngo ikipe ifite abafana ngo bahangana gutya ngo indira rushyigira ngira ngo umuntu anyuze muri fan clubs za Rayon Sport kugeza ubu 40 bishobora gufasha ushaka gukora iyo mibare wenda se hari imibare mwebwe mufite bagaragariza yuko mufite abafana bangana gutya mushingiye kuri zo fan club uko ndavuga ku mibare kumenya imibare rero ni kimwe ubwo fan clubs ntago twavuga ko zihagarira cyangwa zigaragaza umubare w'abareyo gusa fan club ahubwo zigaragaza umubare w'abareyo bazwi nk'uko waba uri umunyarwanda ufite mu isi bubamo mu mudugudu kagari abo twabamenya ko dufite umubare wabo ariko ushaka kumenya umubare w'abareyo mu by'ukuri muri rusange nubwo impamvu bavuga ko ari benshi kugira ngo biterwa nuko nyine turagaragara muri bya bikorwa cyane aho twagiye gukina aho twagiye gukora ibikorwa runaka abareba bari benshi ngira ngo nicyo abantu bashingiraho bwitabiro bwa kuri stade yaba twakiriwe numva kubamenya bwo ni ikindi byasaba ko habaho iki gikorwa cyo kubamenya hari abagiye babigerageza ariko yenda haragiye babigerageza ariko ntibagera ku ntego sinzi impamvu batagezeho ariko nzi ko umuntu ashatse kumenya abareyo n'umuriro agashaka kuko bamumenye mu buryo bwa nyabwo byakorwa ahubwo hari ababikora bagezamo hagati bigahagarara hari abantu bamwe bigize kubikora bita TIT Africa barabigerageje bageza ku 69 dukoresheje short code y'akanyenyeri 699 ariko ngira ngo nawe byabaye failed sinzi impamvu ariko ngira ngo buriya barafite data zabo burazirahari hari byejo bundi muri MK Sky Vision byo muri MK Card nabo ngira ngo maybe nabo data zirahari ariko bo sinamenya neza aho byari bigeze ariko nabo byari muri buhumbi 2 birenga ko niba bari bamaze kubona ziriya card ariko nabyo ngira ngo bisa nkaho wenda bitagikorwa muri ubwo buryo cyangwa se uburyo byakorwaga wenda atari target cyane atari kumenya bari ahubwo wenda maybe ari ugutanga iyo serivisi yagomba gufasha equipe ariko ubundi bushatse kubimenya wabamenya
ariko kugeza uyu munsi ntabwo navuga ngo Rayon Sports izi umubare ahubwo izi umubare za fan club n'abagize za fan club ariko abariyo muri rusange ntabwo nta muntu bazi. Mike hanyuma tugarutse wenda ku bintu bijyanye no gutanga iyo contribution ya $5,000,000 buri kwezi ashize igihe kingana iki mu bitangiye kugeza ubu ngubu? Murakoze cyane. Uyu munsi tumaze ngira ngo imyaka 2. Tumaze imyaka 2 n'amezi, reka tuvuge amezi kuko gahunda yindi twahagaze n'amezi 4 kuko igikorwa cya nyuma twakoze nicyo gufasha abakinnyi mu bihe bya lockdown muri no COVID-19. Niho twafashije abakinnyi kugira ngo ubuzima bukomeze. Ni igikorwa cya nyuma fanbase yakoze kugira ngo cyatwaye miliyoni 4 zirengaho, ariko urumva icyo gihe twarahagaritse. Ubwo ntabwo turi muri gahunda yo gutanga umusanzu, ahubwo umusanzu uzongera gutanga umusanzu nibura mu kwezi kwa 6. Mwagarukiye se mbere ko mukora wenda ubwo gufasha bw'ibanze, reka mbwite bw'ibanze, urumva mu myaka 2 mwaba mwarateranyije ku buryo mwaba mwarabonye nka $120,000 ko kubihura neza bikagwa mu mibare nayo meza arenze ku buryo ngo byaza kujanisha cyangwa se kunganisha nuko buri kwezi mwabonaga $5,000,000? Hajyombo mwagize wenda nta mwaguye muri $3,000,000 mwe expectingaga kubona $5,000,000? kuva muri 2018 ubundi twahuye turi fan club 8 turazubaka. Umunsi umva ko tugeze kuri 30-40 ari muri zo byina kuyazo hanze. No kuvuga ngo kuva dutangira umunsi wa mbere day 1 kugeza aho uyu munsi turi ntago tugiye dusubira inyuma, ariko hari igihe koko habamo utubazo nk'uko uyu munsi Rayon Sports iri muri crisis, harimo utubazo twinshi. Icyo gihe ibintu birahinduka gusubira inyuma cyangwa se ngo tujye hasi birahinduka. Dushobora kujya hasi mu kwezi kumwe ugutaha abantu bakaba bameze neza bazamuka, ariko n'ubundi biba bikiri kuri wa murongo, ntago bijya hasi. Ahubwo wenda nimba uyu munsi twagakuye kuba tugiye kuzamuka ngo tuve kuri za $5,000,000 tujya kuri $6,000,000, maybe enda tugeze nko kuri $800,000 akaba umuto tubazo bigiye bikamanuka gatoya, ariko ntago bijya birenga ku murongo navuga mwiza, ntago birajya hasi ngo bikoreshe tubimanuke cyane. Rero kuva twatangiye icyo gihe kugeza uyu munsi ntago nibuka neza imibare, igihe byansaba kureba ama report, ariko ubushize dukora inama ngira ngo dukoze Assemblée Générale kuva mu kwezi kwa 7 kugeza mu kwezi kwa mbere ukwa 12 fanbase yari maze contribute $1,038,000. Rero kuva mu kwezi kwa mbere gutangira kugeza uyu munsi ubwo nabyo tuzongera dukora indi report tumenye ngo noneho yinjiye nayahe. Icyo mpamya neza ko urumva ko muri ayo mezi 5 cyangwa amezi ubwo twabyita ko ari 5 nimba harimo 38, ubwo urumva ko mu mezi 7 byari kuba bibaye byinshi cyane, donc byari kuba hari ukundi kuntu bihagaze neza. Ariko urumva ko hajemo covid, hazamo ibibazo dufite uno munsi binakomeye cyane. Urumva ko ntekereza ko ariko aho tuzasubukurira mu kwezi kwa 6 ntekereza ko bizaba byiza cyane, ako abantu bari bamaze igihe kinini nda bari busy, ariko Imana idufashije tukongera tugasubira mu buryo buri normal tugakora nko bisanzwe mu kwa 6 bizaba byiza, cyangwa se mo kimwe yenda ntibibe byiza cyane nkuko tubyumva. Ariko kugeza uyu munsi na fan club nimwe twatakaza zose ziracyahari, turacyafatanya, ariko ntabwo ari byiza cyane nyine nkuko byagakwiye. Rero ubwo bizaterwa nuko mu kwezi kwa 6 tuzareba wenda aho kujya kurangira ko dutanga umusanzu kuva ku cyari cya mbere kwa 6 umusanzu wacu uzageza muri 31 duclose cyangwa se duclosing kuri 5 kwa 7. Mike noneho tusinabagaruka ku ishusho n'ifoto by'umwihariko irimo igaragara muri Rayon Sports. Mbo ntabwo wenda navuga kuri muri executive board, ariko uri bugufi kuko ni uhagarariye abafana mu rwego rw'igihugu unyunyuze muri club muri club, kandi n'urwego umva rufite contribution igaragara mu by'umwihariko kuba gufasha cyane equipe ya Rayon Sports. So kugeza ubu ngubu rero muri iyi misi hari ibintu birimo biragaragara muri Sport ushingiye kuri iyo komite yayo iyobowe na Sadate. Ejo bundi twongeye kubona babasaza bitwa inararibonye ba komisiyo cyangwa se association ya Rayon Sport. Ibyavuzwe abanyarwanda badukurikiranye barabizi, kweguzanya hakaza ibi ndarikura sindekura gutyo biragorana, hazamo no kwitabaza inzego ndetse inkuru z'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mike, ibi bintu
mwe muri kubibona mu yishusho mu yimboni kuko abanyarwanda bakurikiranye muri aka kanya by'umuriko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bazwa muri zo fan club navuga ko bari mu kangaratete bimeze bite ntabwo baba bavuga ko ibintu birimo wenda birapfira aho mu nzego zo hejuru kandi ikipe ari y'abariyo bose mwe murimo murabyakira gute mwe mubibona gute niki mushobora kuvuga kuri iyo foto itari nziza irimo aragaragara kuri Rayon Sport murakoze ifoto ubwayo ni mbi ifoto yafatiwe mu mwijima cyangwa se ahantu hatari urumuri cyangwa se yafashwe na kamera idafite flash isa nabi nyine ariko wenda mbivuge mu buryo bwiza ntago ari ibintu byiza ntago tubyishimiye nk'abafana nta nubwo tubikunze nta nubwo twabyifuriza n'undi wese mu sportif ni ibintu bitari byiza gusenda amahirwe nuko byagiye mu maboko nakwitenda meza ko nubwo byagezeho tutabyifuza ko bigera hariya ariko nibura biri mu byageze mu nzego za leta kandi twizera ko bishobora kugira icyo zadufasha Imana idufashe bazadufasha bibe bikemutse rwose bikemukire rimwe icyarimwe ibintu ntibigahoreho kuko nk'abafana babivuze neza twebwe nta kindi tuba dukeneye no kujya kureba iriya kipe no kwireba ikina no kwishima donc n'ibyo byishimo byacu noneho kuba icya kintu wumva kigushimisha gifitemo uruhare ukabona kigenda nabi ku mpamvu ubona zimwe na zimwe zitakakwiye kuba ngombwa ari ibintu bitari byiza donc bikubabaza nk'inshuro ebyiri babiri baye double so rero gusa ntabwo ko umugabo nyine aguye agomba guhora hasi twakomeza nk'abafana tukareba icyo dushobora gukora niyo mpamvu n'ejo bundi mwabonye urwego rwacu rwa fan base twicaye rukareba ikibazo kirimo twebwe ubwacu turakizi ariko harimo n'ibindi yenda byajemo biremereye cyane tutari tuzi twebwe nk'abafana ariko byo ntabwo twabijyamo hari ababishinzwe ariko ku ruhande rwacu rw'abafana twumva ko hari ibyo dushoboye gukora hari ibyo twakora aka kanya nyine nako ko gutegereza kwanza ngo turebe ikivamo ariko ntekereza ko turababaye ariko ntabwo twagumye hasi twarihanganye ahubwo uyu munsi turi kwibaza icyo dushobora kuba twafasha kugira ngo ejo bundi ku musibe ejo nibwo fan club imwe yongereye umukinnyi amasezerano cyangwa se yamuhaye ibyo yagombaga kugira ngo agume aho ngaho CDB yitwa CDB tunashimira fan club ya Rocket Fan Club yamuhaye amafaranga yaburaga ngira ngo yamuhaye miliyoni 1.5 niyo yaburaga kugira ngo contrat ye batayista spending nyine ariko hari n'izindi fan club ndetse na fan base twese hamwe tugishaka kugira ngo turebe ko hari icyo twafashe ikipe ariko nyine haracyari mizo mbogamizi kuba abantu batari kumva neza none se turakora gute abandi batari turakora gute abayobozi yenda bari bize nibi urumva ko ni ikibazo gikomeye ariko tukirwana nacyo turacyarwana n'izo ngaruka z'ibyo turimo ariko nanone nizera ko biri bukemuke biri bugende neza turi bukore mu buryo bwose bushoboka kugira ngo ibyo twaharaniye cyangwa duhora duharanira nka ekipe yacu tuyifashe kandi tuzayigeze ku iterambere ibyo byo nabihamya kandi ndabyizera kuko nabo turi kumwe n'abantu b'abagabo Mike mu nama mwari muyobeje ubundi kuko bigarutse ya fan base ihuza nyine abafana bose ba Rayon Sport bari mu fan club ngira ngo harimo no kugaragaza kwiguza Sadate murabona Sadate kugeza ubu ngubu president wari actuel kamwe w'icyo wari president wa Rayon Sport FC yaba ariwe kibazo ntago twavuga ko Sadate ariwe kibazo cyangwa kuko na mbere hose taraza Rayon Sport afite ibyo bibazo ntago navuga ko ariwe kibazo Rayon Sport ifite Rayon Sport ifite ibibazo byinshi ahubwo uyu munsi turi none uyu munsi harimo ibibazo byinshi nawe yagize mu ruhare byatugejeje hano no kuvuga ngo nkuko twabigaragaje mu myanzuro y'inama cyangwa twagaragaje ikibazo gihari bisa nkaho management isa nkaho byamubanye byinshi kuko aho yagiye agirana utubazo ntago ari byo ndi kuvuga kuko yenda mwanze n'umuyobozi twarakoranye n'ubu kandi nubwo ikipe itari gukora ariko aracyari umuyobozi kuko ntago aravaho ariko nanone hari ibyo twagiye tubona bisa nkaho
uyu munsi bitugereje naha ni byinshi twagiye tugaragarizwa, harimo management hagati n'abo bakorana byagiye bigorana. Mu by'ukuri ntago nakubwira ngo akenshi twagiye tuganira kubera iki bigenda bitya, iteka ryose yahoraga agaragaza ko ahubwo ari we unanizwa, ariko harimo bamwe avuga bikaba atari byo. Maybe yenda bamwe baramunanije, yenda twabonye yenda abo abari gukora bya basket, ariko nanone umuntu uri muri basket sinzi ko yananiza umuntu uri muri football. Byari simple yuko bishoboka, sinzi ko byari gutuma habaho effect kuri Rayon Sport mu gihe bitabaye ibintu bindi birebire, ubwo hari abandi bakoranye mbere batari bari no muri ibyo ngibyo. Abo nibo tuvuga ngo maybe hano bashobora kuba baharabaye gusa nkaho hajyamo utuntu two gutinzatizanya cyangwa utuntu tumeze nk'utwo kwiyenza nko sinzi nimba nabyita gutyo mu Kinyarwanda, ariko hari abandi nabo bakoranye kandi bikanga. Abo tubihorere, harimo ko gukorana n'abafatanyabikorwa. Rayon Sport umunsi ufite abafana bayo benshi nibyo, ariko nabo ubwabo ntago bari abo bafana ba Rayon Sport nabo ubwabo ni benshi, ariko ntago baragira icyo badufasha cyane. Uyu munsi Rayon Sport ijya gukina n'indi kipe ikaguza kugira ngo nihura na Rayon Sport izahembe, kandi niko bigenda. Ahubwo abariyo ntago baramenya ko bonyine ari bisubizo. Iyo ni inenge yacu bafana, ariko ni inenge no kubayobozi ko bakwiye gutuma abantu babimenya. Turumva ko Rayon Sport uyu munsi ifite akamaro cyane abandi. Sasa rero ikibazo uyu munsi gifite muri bwa bushobozi bwacu bukeya, hari abo twita abafatanyabikorwa. Ngira ngo nta muterankunga dufitanye abafatanyabikorwa, partnership uri bo miki nanjye nkaguha iki. Abo bantu nabo gukorana nabo bisa nkaho byanze, kuko nta musaruro biboneka. Ari nk'iyo score byabaye ikibazo kugeza n'uyu munsi. Maybe gusa hajemo wenda akanama ngishwanama wenda hari icyo kari gukora kandi bigeze mu nzira nziza, twanabashimira cyane. Ariko hari ibyitwa bya Radiant, kampani ya assurance, ama pourcentage ntago bigenda neza mu by'ukuri, nta musaruro. Hari zitwa za Airtel, nuko nta musaruro ntawo. Hari noneho project izanye ubwe MK Card ya kampani ya MK Sky Vision, nayo bwayo yaraferinze kugeza naho uyu munsi yo nta nubwo igihari. Ntago wambwira ko karita twakoresheje ubundi mu gihe kingana gutya mu minsi yawe twagiye dukoresha hirya no hino ntago bihari, kandi noneho aho tatubereye imfura ntago tubwiza ukuri. Ntago tubwira ngo kuki nasinyanye na kana ariko kuki bidatanga umusaruro. Mu by'ukuri nk'abantu bazima, nk'abantu bakuru, ibyo bintu nawe ubibona ari ikibazo. Ntuzi nimba ufite abantu hafi 8-10 badashobora gutanga ifaranga na rimwe, umunsi iri kwirwariza ku stade no muri fan base n'abantu ku giti cyabo. Abo bose tunabashimira. Numva ko nako kantu karamugoye. Tuvuye muri ako tugiye kubijyanye n'abakinnyi. Abakinnyi ya management noneho kugira ngo abane n'abakinnyi, ubatse ikipe nibyo turabigushimiye, ariko noneho uburyo yubatsemo gute. Nizo ngaruka dufite none uyu munsi. Amasezerano yabahaye, niwe muyobozi, niwe wakoraga contract, nge ndabizi neza niwe wakoraga contract, ariko izo contract zose yakoze uyu munsi abakinnyi bari kutugenda. Twaguze abakinnyi ntarwo badukiniye n'umwaka, bose barashize baragiye, abakinnyi beza. Niba uzongera kubona umuzamu nka Kimenyi wagiye, bizatuvuna cyane, kandi twari tugize amahirwe. APR iramurekuye, ni nkaho APR yaduhaye kado bundi, na ya kado natwe turayitanze. Urumva management bivamo kubahemba biranga, kugirana ibibazo n'abakinnyi. Urugero rutoya, reba ari ni wamuzanye, ariko se hari n'amezi n'abiri ngira ngo akinye Rayon Sport, ariko byarananiranye, mwese bizamo ibibazo. Ariko ishika hora ari yindi nyine ya management nyine, ugiye kuzana umukinnyi, ariko uzanye umukinnyi ntumuhembye, kandi niyo umuzanye ubundi ukwiye kuzana umuntu uzi neza ko ateke umunzana no muntu ndamuhemba. Ariko mu by'ukuri yaraje aramuzana, batangira kugirana ibibazo. Urumva iyo management mu bakinnyi, Sarponga baraje ati ntibigenze Danyogo, urumva nyine ni ikibazo. N'abandi nuko batavuga,
ariko ni ikibazo mu by'ukuri, ni ikibazo. Iyo management nayo iragorana. Hava aho ngaho haza noneho mu bijyanye noneho na cya kintu kitubimbuye hamwe mu mupira wacu, Ferwafa. Nibyo koko Ferwafa ishobora kuba hari ukuntu bitagenda neza mu mupira, hari ukuntu yenda kuri Rayon Sport duhora dukomanya amahembe, nibyo bibaho kenshi, ariko noneho wowe aza ari direct ati rwose muveho. Actually hari ukuntu nyine atwara ibintu mu buryo nimba nabita buri tafu, sinzi ko nabivuga, n'uburyo bugoranye kandi usa nkaho bugira ingaruka. So yujura umuyobozi mushyashya ugomba kwanza nahuje kwanza, ubuje ahantu ugomba kuhamenya. Ikindi biriya byo kuvuga ngo wenda bano nta nabana nta karubanda, ni nkuko nahagarara ku muhanda nkatuka umuntu cyangwa se nkamwubahuka. Ibya federation bigomba kuba bibumva mu nama, ntago ngiye Mike nkwiye kubimenya kwanza. Challenge zose arazize yenda amaze kuzibona, ibyo yagomba kuba yakosora amaze kubibona, nabifate abijyane hahandi nyine ari buganire na wa muntu cyo kuzaba n'amazima. Mago federation ikwiye kubona ikibazo cyayo, ko wowe ufite ikibazo kibonera ahandi hantu, ahubwo kwikiwe kukibona wowe bandikire bamenyesha ibi n'ibi bigomba guhinduka. Nabyo byaranze mu marushanwa ateshwida, amarushanwa hari ya ry'intwari, noneho unabihuze n'ubwinshi bwacu, unabihuze na message bishaka gutangwa. Mu by'ukuri tureke ibintu byo kuba yenda tuvuge ngo wenda hari amakosa naha. Icyo rushanwa rigamijwe no gutanga message, no kwibutsa abanyarwanda ko bakwiye kuba intwari, no kubaha message ukumva ko umunyarwanda kuba intwari mu bihe bikomeye. Rero iyo uferinze kuba intwari ahubwo ari wowe kandi ubizi neza ko message abenshi muri football ari abawe, kiba ari ikibazo. Ni kubira iki tuba dukwiye kuba intwari ahubwo? Niyo nta bakinyi dufite, niyo Ferwafa yatwema gukinisha abakinyi Rayon Sport ifite batwara igikombe cyose mu Rwanda, amshwange ndabizi neza. Ariko ubutwari bwa mbere ahubwo niyo unanarenganyejwe, genda ukore cya kintu hanyuma aho bigaragaza ikintu wete, ariko hano nararenganyejwe. Nibwo butwari. Ubutwari si ugucika intege, ubutwari si uguhangana. Hari ibyo yagomba rero gukora nk'ibyo. Ibyo nabyo bindi nabyo ni ikindi kibazo, ubwo nabwo tugaragara ukundi kuntu, tugaragara ko tudashyigikiranye n'abandi. Ariko maybe gufata umwanzuro, agafata umwanzuro kandi nk'umuntu numva ko nta n'impamvu yari irimo yo kwanga gukina amarushanwa, nabyo ni ikindi kintu cyatuzaniye undi mwuka utari mwiza muri twebwe, gutekereza kubera iki byagenze bitya. Aho muri Ferwafa ayo komisiyo y'ubutwari iratubona dute muri community cyangwa se muri society, mu by'ukuri nako kandi karamuvuna. Imao rero ibindi n'utundi dutoya girana ikibazo na za fan clubs zimwe na zimwe, nibyo arongera kandi nanone aragaruka azijyamo. Urumva ko nk'umuyobozi turabana muri fan base, nabyo sibyo kuko none twebwe fan base 99% nitwe Assemblée Générale. None wowe muri Assemblée Générale zakubaza ngo kuki byagenze gutya na gutya, uyijemo uje kubana nayo, uje ibyo niho kwikoromba. Ubundi bigomba kuba iri free, igomba kuba independent, ifite freedom yo kuvuga. Nibyo byiza, burya biranafasha iyo abantu bagucalenginga, burya sometimes bakwereka uruhande ruri positive n'uri negative. So ibyo bintu ugomba kubyakira nk'umuyobozi kugira ngo wubake cya kintu. Kandi muri Rayon Sport yacu burya ni abantu benshi, buri wese abashaka kugira igitekerezo, buri wese abashaka kubwira ibyo yumva bibi cyangwa ibyiza. Ahasigaye hawe nk'umuyobozi ugomba guhitamo noneho kuvuga ati kampisemo iki nicyo cyiza kibereye wa muryango nyoboye. Ariko ukabona uburyo we ajemo ntabwo ari mu buryo bw'ubwo, ahubwo ni mu buryo bwo kugira ngo cya kintu we akimanaging. Donc agashaka kuba multi purpose, agashaka gukora byose. Ndi bukore hano ni nkora ibi nibi. Urumva ko asa nkaho yinjirana mu nzego, ntabwo isanzure ngo zikore. Kuko management ya fan base ni yanjye, nimba binaniye babansimbuza babishoboye, nimba binaniye koko. Ariko ntabwo uri buze kuyobora fan base nanjye nyiyobora, njye sindakora iki. Ukuvuga ngo akazi kanjye kugakora wowe nkande nka president. Ntabwo nari numva ahantu sinzinda nimba bijya binabaho, ariko ntekereza ko bitabaho. Ntekereza ko Perezida wa Repubulika ntabwo yatekereza noneho habaye mu bintu byose yayoboye, niwe duhedinze hejuru
akagera aho anaba no mu isibo tubyoroshye kugira ngo abantu babyumve tugire nka group za WhatsApp hari ya presidence hari ya guverineri tekerezo nzego zose zirimo ntago ahantu president ari hari undi muntu se wapfa kuvuga ariko impamvu biriya bigo byose bigira abayobozi ni ukugira ngo buri muntu wese akore inshingano ze ahubwo iyo byanze aramuga ati kubera icyano byapfuye siko biri rero ntabwo rero uyu munsi president avuga ngo njye muri fan base uyu munsi atanga umurongo nanjye ntango ndi ntibishoboka ahubwo umurongo awushyikiriza rwa rwego rushinzwe ya management ya fan base narwo rukayishyikiriza abandi nanjye kuko nanjye ubwanjye ntabwo nshobora kuvuga ngo reka njye ngo gukontrolinga fan club yose njye nemba umuyobozi wawo myuke mbabwira ngo ariko uyu munsi mwese bikagenda no oya abantu bafite ibitekerezo byabo kandi byakubaka urabareka bagakora ako kantu rero nako kakabaye akandi kantu gatuma na wa muyobozi uri muri ya fan club cyangwa ya fan base uri guhorana na president buri kanya sometimes aje mu challenges cyangwa se kumva ikintu kibi rimwe na rimwe hari igihe guhorana nako gutuma umuntu anakubahuka ananakubahuka no ku rundi ruhande yuhorana n'umuntu buri kanya ukavuga rimwe na rimwe hari igihe abona ko muri na bagenzi bawe cya cyubahiro kuko tugomba kumugirira icyubahiro kuko niwe uduhedeye icyubahiro cyatakaye rero urumva ko bita bipfa nta kigutakarije wakintakarije bita bibindi so rero iyo management nayo ni ikindi kibazo kuko ntabwo perezida kuye kugirana ikibazo na fan club ikibazo ngiye nkwiye kukigirana nabo kuko ninjye uzi management yabo mu buryo buri day bwa buri munsi ariko nimba ahubwo njye sinkigiranyije nabo noneho perezida wanjye hejuru sina vice president sina CEO byose ubundi management ugomba kuripotinga kwa CEO ariko urumva njye murana nawe direct urumva ko n'utwo twona n'utundi se rero utwo tuntu twose kuko twagiye tubona mwagiye mubona mu ibaruwa mu by'ukuri nta hantu hamwe tugiye tubeshye twabayeho na fact zirahari ahubwo rero ako kantu utwo tuntu twose rero urumva ko rwaratugoye kubera guhora ari muri duel buri kanya n'abantu none rero biza gupfa sasa bijya none no kubayoboye sasa bayoboye rero mwabonye aho byageze no mu zindi nzego biriya byo ntago byadushimishije uko ibibazo byacu tugomba kubikemura mu buryo bwacu muri Rayon Sport yacu mu muryango ahubwo byananirana mu muntu tunaniye ubwo tukamenya ngo umuryango robote kana karatunaniye Mike aratunaniye igisigaye noneho reka tubishyize noneho mu buryo bw'amategeko nimba ndi umunyamakosa koko kandi bikagenda mu buryo ki buri discipline ntabwo agomba kujya twoda ngo ngiye hano harimo ibintu nabonye twandikiye umuyobozi w'igihugu nanjye numva ibintu y'ubwoba ntari nazi ariko iyo ni inshiri personal ntabwo igomba go affecting institution yose ntabwo nimba nje nshaka gukurega amakosa nkariya akomeye mwabonye dufate mu rugero muvuga ngo umuntu yenda ngo ari kwangisha ubuyobozi igihugu n'urugero ntabwo Mike akwiye kubimenya ngewe kuko ahubwo nkwiye kubishyikiriza ababishinzwe kandi bashinzwe ibyo bintu barahari mu nzego z'umutekano ariko bikoze nka gutyo rero nyine impande zose zitangira urwo rwikeko mutangira kuduteza abantu kandi hari abishinzwe bakwiye kubikora kandi bakabikora neza so ibyo bintu byose rero biratuvuna nk'abafana byaratuvuye nka fan base nibyo twashingiyeho twamutakarije icyizere koko nibyo kuko nta cyizere biduha uyu munsi mu ikipe twe dufite abakinnyi 27 14 bose baguswe usibye bano bitwa aba junior ubu bamaze kugenda bangahe n'uyu munsi mu kanya hagiye kugenda undi none zingambwiza ukuri fati ubundi wowe ari wowe muri fan yenda dufate nk'ira fan club yabaye intwari bitanze amafaranga ariko hari undi kubwira ati duhatse tugashaka amafaranga ubu bwanjye biri kuntera isoni kujya kuganiza abantu kuri fan base kubera attention hariho ndi kuvuga ati wowe kwanza niwe kwanza uri igihe cyose wahereye utatubwira ibibazo ariko impamvu ibibazo bitabaye ngo bivugwe ni cya kibazo nyine nakubwiraga cya wa muntu kandi twaraganiraga aho kugira ngo abyumve nize gutumiza inama kibi kibazo ibiganiro ubundi bitwara iki ubundi umuntu ageze ahantu yanga ibiganiro haba harimo akandi kabazo rero utwo tubazo twose rero ni two tutugejeje ahangaha kandi wari uhedinze ninde niwe yagakwiye rero kuba yarafasha abantu bakabicaza bakaganira ariko kuba atabikora byatumye tugera ahantu habi kandi n'ahantu habi navuga ko ari habi Rayon Sport sinzi nimba hari ikindi gihe gize hagera uyu munsi bari kubwira perezida wa repubulika ngo nadufashe ikira nicyo kibazo uyu munsi dufite mu gihugu turi muri covid abantu barahangayitse
hari benshi bashonje hano hirya no hino twakakoye twebwe benshi nk'abari ubwo turi gufasha igihugu kugira ngo abantu bashonje bagenzi bacu bari around tubashyigikire tubafashe sibyo nicyo cyiza cy'abantu iyo bishyize hamwe ariko sibyo turimo ahubwo none turi gutesha abandi umwanya ngo baze bakemurira amakosa yacu twebwe ubwacu yananiye ntabwo ari byiza ntabwo ari byo kandi nawe ngira ngo nawe umuntu w'umugabo w'umuyobozi mwiza maybe azadusobanurira igihe kimwe ndatubwiye ati bino narabikoze cyangwa se ndavuga ati wa mugani ndabona icyizere namba ntacyo nk'ubwo yabibwiye muri Ferwafa akegura cyangwa se nimba yumva yabikosora it's okay nabikosore iyo Rayon Sport nziza duhe Rayon Sport dukiza twubaka ikipe igende bigende neza ibyo byose twavuze bikosoke Mike kuba umunyamabanga mukuru yareguye muri komite ayoboye byaba ari kimwe mu cyizere cy'uko intebe ariho nawe birimo birabaye icyizere ko nawe ashobora kuba cyangwa se biri mu nzira yo kugira ngo koko nawe yemere guhara yemere kurekura ubundi mu by'ukuri reka nkubwize ukuri nyine icyo ni ikindi ubwo icyo nirinze kukivuga nari navuze abambere ibya SGK we nyine ni ikindi kibazo kinakomeye cyane burya abantu bafatanye n'umuvugizi nawe nukorega nawe yareguye kandi bose ni abantu yishyiriyeho we ntago yabwiye Mike ngo Mike mfasha aba bantu ngo Keri n'umuntu yitekererejeho amwishyiriraho ariko numva ko yageze ahantu avuga ati none nanjye birananiye mvuyemo ubu twafatanyaga buriya niko bike bishatse kuvuga mu buryo bwiza hatabaye ibintu byo guca ku ruhande ni ikibazo rero kuba umubwiye ati yenda yarekura rwose reka njyewe ntago umutegeka kurekura no kutarekura icyo musaba nuko ahubwo adufasha ubw'inyungu za Rayon Sport turashaka ibisubizo byo kubaka nibyo twifuza none ahangaha ibindi byose ibyo yatekereza byose ni we nabicara nk'umuntu w'umugabo ari buvuga ati ariko se wamugani ibintu ndi gukorera Rayon Sport ni byiza ese ibyo biri kuyubaka ese biri kuyifasha wowe bwe nabona kuko ibyo bintu bikwiye azifatira umwanzuro gusa ikinyenzi cyo nta muhisha nuko bari bamaze kurakara baramurakariye kandi yagiye dukoresha amakosa menshi cyane nawe arabizi neza yagiye agira uburakari mu bihano bitari ngombwa yagiye asuzugura abantu bibyo bitari ngombwa rero nekereza ko ahubwo hano igihe kigeze nawe nk'umuntu mukuru nk'umuntu w'umubyeyi ufite urugo afite umuryango atakumva ko useba atakumva ko usenyuka none ntadufashe koko nimba kuko ari umuriro wa nyawe ntadufashe nawe ashakemo umwanzuro mwiza wadufasha either akosora amakosa anasubiza abantu cyangwa ashyira ibintu ku murongo cyangwa se mu kimwe naho umuntu w'umugabo nyine abyemera kuko na Rayon Sport ntago ari kuzayobora umwaka igihe nako burundu n'abandi twese ariko nibura y'abantu bakubwira ati ariko hano nawe banze yisuzume yongere ntajye gusa muri position yo kubloka no kumva ko yakwisobanura cyangwa yatanga impamvu ariko none najye no ku ruhande rwo kubaka kandi rwose iyo kipe imeze neza nawe arishima hanyuma Mike ngira ngo urakoze cyane ku kiganiro cyiza mu by'ukuri imboni no kubibona niko wifuza byagenda ariko aho ni ku ruhande rwawe we na nk'umuntu ushobora kuburebera uri no muri zo nzego bireba nk'umuntu ujijutse ariko abafana barimo inzego nyinshi cyane zitandukanye by'umariko umupira w'amaguru ndetse no muri sport zitandukanye muri domaine za sport ubaradukurikiranye so agize amahirwe arafunguye aragukurikiranye kuri Real Talk none usa nusoza ugira inama abafana ba Rayon Sport uko ubibona abibumbiye muri izo fan club yo fan base ya Rayon Sport mu rwego rw'igihugu yewe message bakene kugira ngo bumve icyo mutekereza mwebwe kuko nabo barabumva hirya no hino baragira gute barakora hano batekereza ati Mike nibyo kuko aratuganije ariko we noneho atubwiye iki tubyitwaremo gute kuko barumva bakinyi ngo kimenye yagiye akumva mu gitondo ngo Eric Rutanga wari captain wa Rayon Sport aragiye akumva ngo Irambona wari umukinnyi wa Rayon Sport vice captain urumva igikuba cyacitse nikabyumva so niye message noneho ibi ndabivuga mu buryo nka butatu bwa mbere hari abafana koko basanzwe bari mu nzego zitandukanye hari abafana bumva bashyigikiye Sadate bumva n'ibyo ari gukora ari byo hari abafana bumva ibyo atari gukora ari byo harimo n'abarimo hagati batari bamenya aho bari hari n'abandi noneho muri za fan club nabo bameze nk'abo bari muri ibyo bice bitatu aricyo nshaka kubasaba ni kimwe aka kanya none ahangaha kanya buri wese natekereza avuga ati ibyo ndimo none ahangaha biri kumfashiriza Rayon Sport nkunda ibyo ndi gukora none ahangaha nidusubira regional nzatandi guseka ibyo ndi gukora none ahangaha
season itaha nzaba ndi proud y'ikipe mfite, ibyo ndi gukora mvuga ntekereza mbwira abantu byiza cyangwa bibi ndi gukora none ahangaha hari icyo biri budufashe, hari icyo bifashe ya equipe. Icya kabiri, ntibatume hari igihe umuntu aza ambwire ngo Fati ni mubi, kuko mbere utigeze ubona ko Fati ari mubi. Aho kugira ngo uwo muntu akubwira ngo Fati ni mubi cyangwa Mike ni mubi, making sure ko uwo bakubwira wowe ubwawe bimwibariza, na nyuma aho nubikubwira kugwa fact ziri ubwo harimo igice cy'abantu nakwita ko basa nkaho ari abantu bahora bagumuna, kandi icyo gice turakigira cyane gikomeye cyane muri sport. Ari igice tujya twita ngo ni ishyamba. Buriya ishyamba iyo umuntu agiye mu ishyamba nyine abundi abakwiye kugenda, abagiye ngo haranira ukuri, nimba ari gutyo niko nzi ni ishyamba nyinshi, ariko kuko amateka arahari, abantu bagiye nuvuga ngo yurwa ugomba kugenda hirya ntago ugomba. Ariko uyu munsi twebwe aho kugira ngo tujye hirya, ahubwo ibyo bintu tubireke, kuko ahubwo dufacing ikibazo, dufacing nyiri ikibazo. Nimba se dufite amakosa mubwire ko afite amakosa, Mike nimba afite mubwire, nimba kanaka yamubwire. Nje Mike none hanga ntago ndi muri position yo kubwira Rugwiro ngo imba rutuze, cyese muha amafaranga aratuze. Akoze amafaranga ndi buyakure hehe? Naho umuntu muri fan club hasi nawe ubwe abona President Sadate arega mugenzi we bayoboranaga. Tubyo ubuje turi muri Assemblée Générale, Paul Muvunyi yadusabye ko dushyigikira Sadate, kandi twaramushyigikiye. Ntago yabidusabye kuko yarazi ko Sadate aje gusenya, yarazi ko aje kubaka. Tubyo nuzi ku cyuyu munsi mu kanama kariya uyu munsi Sadate atemeranya nako. Rero abareo dukwiye guhitamo, kandi tugahitamo amahitamo meza. Dukwiye kandi kujya tumenyera kuvugisha ukuri. Umuntu nakora amakosa nibyo Sadate akenshi akunda kuvuga ngo ni umunyakuri. Impamvu mbivuze nuko akunda kuvuga ngo akunda ukuri. Maybe nibyo koko akunda ukuri, ariko se nangaho irebe nawe koko ntawe ibyo uvuga koko ni ukuri, cyangwa just ni ukuri kugira ngo twebwe nk'abareo twizere. Ese nibyo koko birakwiye ko ibyo tukubaje none ati ibyo watubwiye nibi ni ABCD nkuko byarakozwe. Bariya dusobanura Imana bitarakora. Abantu twese twemera ukuri kuri kwa nyako, tube umureo ukuri byabindi byanyabyo, sibyo? Kimenyera aje aratubwira ati nge n'izina ndarihinduye mbaye umureo ukuri, ariko uyu munsi agiye kuba umuyovu ukuri. Maybe ashobora no gusigara ari umureo ukuri, ariko udakunda amanyanga. Ahubwo ati nimba naremere ibi ubuzima bwanjye bumeze gutya kandi ngomba kubwubaka. Ubyumva neza? Tuba abantu b'abanyakuri, abanyakuri, ariko ukuri kwacu kuzagire effect iri positive kuri equipe yacu. Icyo rero mbasaba bagume babe hamwe, bagume ari abantu bumva ko nejo bundi Rayon Sports zabakenera. Mike ntago ari igitangaza, kanaka si igitangaza, ahubwo bumve ko Rayon Sports ariyo tugomba gukora. Tuyifashe tuyishyire imbaraga zacu, kundo rwacu, ibitekerezo byacu nibyo bikenewe. Hanyuma icyanyuma nsoza, bitegure ko iki gihombo twishyizemo tugomba kumenya ko tuzivanyemo. Ibibazo twishyizemo turimo uyu munsi aho twisubije inyuma, ba making sure ko tugomba kongera gusubiza, gukoresha imbaraga nyinshi zirenze izo twagomba gukora. Tugomba no kugira ibitekerezo byinshi kandi byiza bituma tutazongera kugwa nk'ahantu nk'ahangaha twakoze. Amakosa na yacu twebwe ubwacu tuyashakemo ibisubizo, abantu bongere basubire babe hamwe bubaka ikipe yabo. Nicyo kintu numva navuga, nicyo kintu numva nasorezaho. Ikindi nkasaba Imana igahumugisha Rayon Sports n'igihugu cyacu na kindi. Mike, reka tugushimire, turagushimiye by'umwihariko nka Rio Talk, uyu mwanya munini kandi mwiza uduhaye ukaganiriza. Bari babakeneye ari benshi cyane, abakozi b'ikipe ya Rayon Sports by'umwihariko abakomeza fan club hirya no hino mu gihugu baraduhamagaraga bati bite ko mutamugeraho. Turagushimiye cyane by'umwihariko Rio Talk. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane Rio Talk, ndabashimira cyane koko, kandi koko ni Rio Talk. Abantu bagomba kuba Rio bakavuga ibiri Rio, hanyuma ibintu turimo nabyo bikaba Rio, kuko ibintu tuba turimo rimwe na rimwe ari haba mu kutabeshyanya. Rero Rio Talk ndagushimira Fati, ndagushimira n'uriya muvandimwe wacu wadufashije mu mashusho, kandi Imana rwose izambabarira ubutaha tuzaganire nawe tuvuge ibyiza zitari mu bibi, ariko ndizera neza ko Imana izakomeza ikadufasha. Abo bayobozi bacu Imana ikabagenderera mu by'ukuri. Ngendo mu Catholic, ariko Nyagasani rwose Imana ya Sadate asenga, ya Allah mugenderere, amwumve n'abandi bagendererwe babumvikane, twubake Rayon Sports mu by'ukuri.
twubake Rayon Sport turyohe haba no kumbuye kwishima nakumbuye guseka akumbuye kureba abantu bakina umupira turyoherwa tukumbuye kubona abantu bicaye baseka ibindi byose tubyihorere murakoze cyane murakoze cyane namwe